Kuri njyewe nifite amashyushyu yo Kazungu. Oya, ntabwo ari Kazungu. yo gutanga. Ariko mana, ahantu hari n'ishyushyu, ishusho ya danger. Simatinza nta muntu ugize umama. Nawe. Ega rero ntabwo uri nka Kalifani. Ari ni boss. Nuko mwaje nahuye na nyirabaha niyo gahambirwa sha, ni ukuri. Yo. Umumabuja ukorera njye ntabwo hohotera uzavuga. Afazari ibyo biraruta. Nanjye ngo ntiyajya bari guhamagara man, kandi njye kubabwa man, ibyo birayi babizane man, fata man. Nibabwire man bose nimba batuye hari babiri. Tugendere.